uwo mukunzi wawe yaje ate? Twahuriye ku mbuga nkoranyambaga. Kasi. Nakubwiye ko ndakubwira ibintu utatekerezaga. Ngo ngiye unakoze ukwe nta mafaranga. Bagushuke nawe ugende ukwe nta mafaranga. Zira fanta uzazigura iki? Na mudekorateri uzamwishyura. Uko si fanta cyangwa n'ibiro rinama. Uzavi wanjye gusezerana n'amaguru utaye mu nzu utakodeshe utanubatse. Muteke iki? Mutekere muki? Hari ibyo nagiye mbona naje gusanga mu muryango harimo ihohoterwa rikomeye cyane kandi abantu batavuga. Naje gusanga tujye twibeshya ko umuntu umaze imyaka myinshi mu rugo kabisa urugaruzi yanakugira inama wapi tujibeshaho cyane n'umuntu umara imyaka 20 ameze nk'umutarana rwinjiramo nta makuru afite nta kintu yakumarira cyangwa se ugiye yakubwira ari umubabaro gusa ari ubwihebe ugiye gushaka mu biki bise wowe wabirese ukaba wirira mani wabe nyine ugasanga nubwo yatinzemo ariko experience y'urugo mu by'ukuri afite ntabwo akwiye kuba yayishe yaringa abantu ariko uramutse ugize ibyago ukajya ku rwego rw'uriya muntu udafite amafaranga ariwo wasanga utabona n'ikere cy'ijana kubera iki nta skills ufite zakwinjiza amafaranga nta mwuga uzi gukora nta n'ibitekerezo ku buryo umuntu aguye n'amafaranga wenda wavuga uti reka nkore kino gitekerezo ngishyire mu bikorwamo n'amafaranga ntabyo ufite ariko kuri muri rya duka turagutinya ngo ufite amafaranga ibyo ntibizagukanga Reka nongere ngusuhuze wowe udukurikira umunsi ku munsi aho uri hose ubuzima bwose urimo ndagusuhuje wowe kunakurikira Jury TV umunsi ku munsi aho rere mu bihugu bitandukanye upfa kuba wumva ururimi dukoresha kwaba hari inyigisho cyangwa se isomo ibyo ukunda kwigira mu bantu tuganira baba badusuye kuri buri video yose dushyize kuri account abakoze subscribe mbashimire abatarayikora namwe mbashimire ndabashimiye kubera ko mugiye kuyikora kandi ni nabyo byiza kugira ngo mujye mubasha kubona notification zose cyangwa se mubone ibyo dukoze muri aba mbere abarwaye mwihangane abari bazima namwe mugerageza uburyo mwakwita ku barwaye n'umutima niwo bitanga umutima wa kimuntu kongera numva abanyarwanda babyita ariko n'ugusayidirana n'ubundi nubwo byose biza kurangira iyo tubaye bazima dugira ubuzima bwiza nitwa Sharomi tugiye kubana n'umwe mu bamama beza cyane kunamaze nabonye ibiganiro bye yagiye akora ku mande akuyande akenshi nge nkunda kureba ibiganiro nakundi inyigisho y'umuntu nkumva n'abandi nayibakundisha tukugira ngo bagire icyo bigiramo ndagusuhuje cyane rero witwa nde amakuru yawe Kigali ikubeshije hite murakoze cyane nitwa Gisele Kanyano y'impaye makuru yanjye ni meza turaho tubayeho nkuko nandi abanyarwanda bose babayeho hanyuma ndo mujyanama mujyanama w'ingo iyo mvuze mujyanama w'ingo mba mvuze mujyanama w'umuryango ubwo harimo abasore bitegura kurambagiza ntabwo ari abana abasore bitegura kurambagiza bari kurambagizanya abategura ubukwe bari abamaze gushakana abafite abana bari kurera abo bose dukora ibiganiro bibareba bibafasha ariko nuje kutureba personally tukamuganiriza tukamufasha bivuze ngo ubwo ntabwo ngo uranubatse wowe ndubatse mfite umuryango wabana n'umugabo mfite abana bangahe mfite abana bane bane kukiri muto wabyaye ryari mu myaka ishize niko watangiye kubyara abana ryari kuba ufite bane kandi uzi ukiri muto oya ibyo none se gutwita ko bimara amezi nawe uzi ibaze bitwara hafi umwaka kandi hagati y'umwana agomba gushyamo indi myaka nyine ni mu myaka ishize nyine yitwa Kanyana rero tugiye kuganira kandi biraza kuryoha cyane Kanya kazina keza kwaganira n'umunyonzi hariya wari wasuhuje afande kabarebe bibi nkuru yitwa Kanyana aratubwira ati ngewe kugira ngo nitwe Kanyana papa yaranyweye icupa y'umwisa wiregeze aravuga ati mwisa Kanyana bitangirira aho ngaho kandi n'umugabo tugira ngo ni umukobwa mpamvu nyine byabaye nkuru n'ubibaza umugabo cyangwa se umusore witwa Kanyana ubundi abenshi babi bakamasa cyangwa se gapfizi yego cyangwa mfizi nyine izina rya nyina murabyita ngo ange babyita sengiriye oya cyangwa ni masikire kandi ni kimwe muri ibyo ni masikire hanyuma rero dusa nk'abaca mu rushako rwe kugira ngo ujye kugira inama abantu banakumenye nta kibitwaye washatse ryari
bibiri na cumi n'umunani ngi nicyo navugaga ushatse vuba abana bane nashatse mu mwaka w'ibihumbi na cumi n'umunani mfite abana bane mbere umubyeyi ariko umwe niwe mbere mama abandi nyine ndabarera abandi urabarera wow it's very good ahingatanga uracyari muto pe muri make ndi umubyeyi nkaba n'umumama hanyuma rero tujye mu rukundo gake nirwo rukunda gushwanya abantu urukundo kugira abantu bazajye kubana nuko baba bakundanye ndabanza nguhereho iki kintu cyatumye kuhitamo umugabo mu bantu bo ngubu ni ibintu birebire ibyo birebire rero bisamarizinge ushyiremo ku buryo abantu bakugira ikintu batoramo ubundi ikintu cya mbere ibyo ngiye kuvuga ntabwo ari byo uri gutekereza ni ukuvuga ngo kuva na kera njye natangiye gutekereza ko nzashaka kera niga muri segonderi niga mu wa gatanu nibwo umushuti wanjye yanganirije arambwira ati rero Kanyana niba uzi ko uzashaka ubu ugomba gutangira gusengera umugabo muzabana njye nta boyfriend nagiraga urumva muri segonderi no mu myaka yashize nigaga no mu kigo cy'ababikira urumva nyine twiga turi abakobwa gusa ntawe nyine nari mfite na vakansi y'ibyumweru bibiri urumva nyine ntawe pe nta muntu rero ambwiye gutyo abamfunguye amaso arambwira tugomba gutangira kumusengera kugira ngo imana izamugwe nyine ameze uko uzaba ushaka mu by'ukuri ntabwo nari nzi naba nshaka mu myaka yanjye iyo ngiyo nyine ariko nkajya mbisengera nyine gake uko umuntu abyibutse urumva umuntu ukiri mutoya wenda uretse ubu ngubu ikintu cyo gusenga giteye imbere nk'ibindi bintu byinshi icyo gihe nyine gusenga n'umuntu yasengaga biri aho ntangira kubitekerezaho ndangije segonde noneho ugiye hanze uri kubona abasore ubona abagabo ubona imiryango noneho n'umuryango uba urimo neza uri kubona umugore n'umugabo ukuntu babana noneho ntangira kuvuga ndashaka umugabo ameze gutya reka nyine ndaje mbikubwira ntangira gushushanya numvaga nshaka umugabo reka ntangire ku byo ushaka ntabwo ari byo nshaka nange ni byo nshaka ariko n'abadukurikiye ndaza kukubwira ibifite icyo bimaze cyane ariko n'utuntu tukubwira numvaga nshaka umugabo cya mbere numva nshaka umugabo uzaba unsumba sibyo uzaba unsumba kandi akazaba ari igikara cyangwa se ari imibiri yombi w'inzobe ntabwo namushakaga kubera ntacyo nta mpamvu nyine ihari urumva bwari ubwa mbere ngiye gutangira gukundana ntawe nakomparaga n'undi noneho rero nkumva kandi ndashaka umuntu uzaba yarize andusha n'amashuri kunye numvaga nziga nari ndangije segonderi ubwo nari ndi kubyandika n'ubundi hafite ahantu nabyanditse akazaba andusha amashuri kandi ntabwo nari ngiye gushaka icyo gihe nta nubwo nashaka mu boyfriend icyo gihe ariko nubwo nyine nshaka nyine gupuraninga guteganya nyine mu gihe runaka nzaba narashatse hanyuma rero ndangije ndavuga ine kandi akagomba kuzaba yarize nashaka umuntu uzaba yarize ibintu bya tekinoloji kuko nibyo nanjye tugiye nari ndi kwiga ikindi se ni iki ikindi nubwo nshaka umuntu uzaba andusha ibintu hafi ya byose akandusha amafaranga akandusha amashuri akandusha igihagararo akandusha ubwenge ku buryo atekereza birenze impamvu y'ibyo rero nashakaga umugabo nzubaha nintamwubaha kuko mukunda mwubahe ku bw'igihagararo igitinyiro ubushobozi nyine numvaga nshaka kuzagira umugabo nubaha byatari ku buryo urumva ushobora kuba umuntu urukundo nyine rwagabanyutse wareba n'ukuntu nta mafaranga afite uramureba ukabona nka peti furere wawe ukabona mbese nta kintu kindi kiri ku ruhande cyatuma wenda unamutinyamo gake biroroshye biragoye kumwubaha biragoye rero numvaga nyine nshaka bene uwo nguwo hanyuma nkashaka umuntu usenga ariko atari umunyedini ntabwo nashakaga wenda ngo pasiteri ntabwo nashakaga umuntu usenga ngo bibe bigaragarira abantu mbona nshaka umuntu ubaha imana ku buryo ubuzima bw'abuhuza n'ijambo ry'imana akabaho ubuzima bukiranutse ariko atari uko afite pozisiyo yabyo nkashaka umuntu uzanshyigikira mu nzozi zanjye ibyo bintu nabyanditse ntugire ngo ndi kubihimba umuntu uzanshyigikira mu nzozi zanjye uwo nifuzaga kuba we akayanyumva akananshyigikira icyo ni icyifuzo wasengeraga yego ubyandika ahantu narabyanditse kugira ngo njye mbisengera nyine imana nyine ibone ko ndi siriyasi hanyuma rero ashaka umuntu nyine witwara neza bya bindi bisanzwe useka neza uvuga neza nyine utuntu turi aho ngaho nk'utwo nawe utekereza n'undi muntu wese atekereza ku myaka yanjye nanjye muri adolesansi icyo gihe imyaka ingahe cumi n'ingahe nari mfite cumi n'irindwi icyo gihe
watangiye gutekereza ngo segonde na 17 ako natangiye gutekereza n'iga kuko mugenzi wanjye ari yabinkizemo ngo mbitekereze ntangiye mbisengere rero icyo gihe nabyanditse nanjye segonderi ku myaka 17 yabana ndabyandika segonderi warengeje mu mwaka urashaka kunya imyaka yanjye se oya kuko umuntu urakwirangiza urana wana hereye kera ukahitangira hakiri kare na primero ukahitangira hakiri kare hashize imyaka myinshi muwe mwaka nyine warangiza segonderi byo reka tubyorere oya se Oya akabarasa ku ntego niba ushaka kumbwira imyaka nayo kubwira ariko nese ubwo kumenya igihe nanjye segonderi 1000 nta kintu kindi biraza gufasha abantu ariko narayirangije ndenzaho niga n'ayandi mashuri nta kintu kinini byafasha abantu se kuko nacyo nta kintu bivuze rwose urumva impamvu se impamvu umuntu ashobora kurangiza segonderi afite imyaka 40 ashobora kurangiza segonderi afite imyaka 30 ibitekerezo wagiraga icyo gihe ukirangiza segonderi n'imyaka wenda wari ufite ya adolescence n'iki nibyo abantu babashaka urumva kuba nari mfite imyaka 17 birahagije ntacyo ntabwo ari ngerega wowe wanze kubwira nta kibazo kuko n'ubundi dufunze kamera wambwira nari reka twe hari ibintu tubwira abantu biri sensible ugasanga atangiye gutekereza ibirenze ibyo washakaga ko yumva nk'imyaka igihe umuntu yagize gute na gute umubare w'abana n'iki hari nta kintu kinini biba bivuze nuko rero uramusengera rwose ndamusengera nyine ariko ikinini muri ibyo ngibyo rero ikintu kinini nakomeje kwitaho n'uyu munsi ntekereza ko n'umuntu wese yakwitaho nicyo numvaga gifite umumaro ikintu cya mbere numva nshaka ku muntu uzi ashyigikira inzozi zanjye kuko inzozi zawe niwe wowe niwe wowe ufite icyo umaze niwe wowe bya bintu by'isura by'uburebure by'iki n'iki nta kintu kindi biba bivuze ariko kuko uba ukiri muri adolescence ubiha agaciro cyane kandi ujya kuvugisha umuntu kuko wabanje nabyo kubibona ariko igifite umumaro muri byo nanjye nari naciyeho uturongo mvuga inti ibi ngibi nubwo ibindi bitaboneka ibintu bizabure agomba kuza ashyigikira inzozi zanjye wari ufite izihe nzozi ikintu cya mbere icyo gihe natekerezaga nari natangiye no gukoraho icyo gihe nari umuhanzi nari umuhanzi tutatangiye turirimba oya ntabwo aribyo turimo wakanyuzaho da urumva numvaga nari natangiye kwandika amateyatire nkandika indirimbo ntabwo nari nakabona icyerekezo cy'ibintu nzakora ibyo ari byo ariko ni ibintu nshobora gukora nashobora gukora script ya filime nkakora ya teyatire ngahimba indirimbo nkayishakira melodi kandi sinari nakagiye muri studio ariko numvaga bikindimo kuri iyo myaka bazi ko ari ko umuntu aba ameze izo nzozi wari ufite numvaga rero ibyo nzakora byose bizaba biri aho ngaho ariko kandi urumva ibyo nigaga ntibyari bihuye n'ibyo ngibyo ariko nkumva inzozi zanjye agomba kuzumva yaba izo n'izindi zazaza nyuma numvaga nshaka umuntu uzanyumva icyo cyari cya mbere ikindi ngashaka umuntu uzaba usenga kwa kundi nakubwiraga ariko atari umunyedini ashobora guhuza ubuzima bwe n'ubuzima bwa gikristo n'umukristo n'ubuzima bwa gikristo ku buryo avuga ati iki ni kibi iki ni icyaha sinjya muri Zion Temple bafite inzozi n'ubundi igihe cyose bahora n'inzozi bari kwagitwaza ni ahantu heza nawe ndagutumye bahora basinziriye kuko ntabwo warota udasinziriye oya inzozi ndi kuvuga ntabwo bazirota basinziriye izo nzozi ndi kuvuga ntabwo bazirota basinziriye ni intego mvu uzageraho inzozi ndi kuvuga umuntu azirota areba nta nubwo zituma usinzira hanyuma rero ibyo ngibyo urebye nibyo ntaga agaciro cyane rero nyuma nyine nza kumubona umukunzi umuhe mwaka wavuye segonderi nta mukunzi nta uguterese nta muyegise nta kintu kimwe nyine kiranga abantu baciye mu bintu byo mu masegonderi dore sa na kopine na kopine muri kopinaje muri rusange umukunzi rero yaje ati hari indirimbo y'umuhanzi witwa Chris Hart ivuga ngo niko yaje ujye uyumva niko yaje mama umukunzi wanjye uwo mukunzi wawe yaje ati twahuriye ku mbuga nkoranyambaga kazi nakubwiye ko ndakubwira ibintu utatekerezaga ko abantu benshi twamenyanye bwa mbere kwa kundi ntabwo ari ugukundana ntabwo ari twakundaniye kumenya kumubona nyine ukabona ko umunsi wa mbere wabonye umuntu bwa mbere ni kuri gurupe ya WhatsApp twari duhuriyeho nyine kwa kundi abantu bavugana ariko bataziranye ukabona umuntu arandika undi arandika niho hambere namenye nyine amazina ye menya uwo muntu mbona ibyo avuga n'iki nyuma tuza guhura noneho fizikali hanyuma rero kuri iyo gurupe ninde waciye imbogisi undi aramushotora ntabwo mwibuka oya iramwibuka siriyasi ntabwo mwibuka niba ari njye cyangwa ariwe ntabwo mbyibuka nibyo bintu ntibuka hari umuntu wabasha afata kwa kuri muri gurupe tujya kuri purayinga by'umwihariko ntabwo mwibuka pe
ntabwo nibuka niba njye cyangwa ari we ari kurumva nyine nubwo yaba njye nta kibazo byabiteye nubwo yaba ari nta kibazo byabiteye kuko icyabaye twandikira na inbox ntabwo ari ndagukunda ntabwo ari iki byari ibintu nyine ubwo byaje n'ibiganiro byaho ngaho ntabwo twakundanaga icyo gihe twaje gukundana nyuma y'igihe kirenze aho ngaho gusa bwa mbere mubona naho namuboneye kuri WhatsApp bivuze ko rero nta hantu tahurira n'umuntu mugasuzugure imbuga nkoranyambaga bitewe n'amafoto umuntu bashyizeho ahanaguye uburyo nyine bayashatse kwifotoza icyo bashatse kwerekana ari wifotoza yenda avuga ati nerekane taye umusore azabariza nkundira nerekane inseko azabya nkundira nerekane imiterere wowe werekanaga iki ubundi wifotoza ntacyo ntacyo nerekanaga nese iyo groupe katari yo kwerekaniramo ibintu runaka ari igihe muratanga ifoto muri groupe ngo bamumenye ugasanga ahisamo akeza ntabwo twari turi gutanga amafoto twari turi mu biganiro bisanzwe nk'uko abantu bavuga yenda kuri sije y'ibintu birahari ikibazo nuko ntabyibuka ariko icyo gihe buri wese ashobora kwandika niba gurupe irimo abantu 50 wenda uzimo nk'abatanu n'undi azi nk'abatanu batandukanye nawe uzi mwese muravuga usanga mwese muri kuvuga nuko rero byagenze ntabwo ari uko nabonaga isura yewe ngo ariyo nkurura cyangwa se nanjye ayibone imukurure ahubwo ibintu mwandika wenda ushobora kuba uderanja kuri gurupe cyangwa ushobora kuba uvuga rimwe na rimwe ushobora wenda kuba usetsa cyangwa utanasetsa nyine uburyo wandikamo cyangwa se igitekerezo utanze gishobora gutuma umuntu avuga ati ubundi umuntu ninde iyo gurupe rero wayigiyemo ryari umubano wanyu uwo mubano cyagi mutangira kuvugana hari mu buhe mwaka ni 2015 wenda cyangwa 2016 itangira gusa niba nkubaza ngo mwabanye ryari ko mwabanye 2018 sibyo hashize imyaka ibiri mukireba niba mwahuza oya ahubwo si imyaka ibiri ni ukuvuga ngo icyo gihe namubonye kuri iyo groupe nta nubwo twahise duhura nyine nk'uko wenda twavuganye nawe nta kintu cyari gihari ariko nyuma y'igihe uko ugenda umenyana n'umuntu wenda muza guhura mukabonana amaso ku maso ukamusuhuza nyuma y'igihe hakaba ibintu runaka gutyo gutyo ariko twatangiye gukundana 2016 mu mpera nibwo yidekaraye hanyuma rero 2017 turakomeza nyagutyo 2018 mu mpera turabana uwo rero ni umugabo wari waravuze ngo imana izaba ari guha nuko wabisengeraga umunsi ku munsi iyo ugenzuye ukagenzura kuba wari ufite inzozi z'umugabo uzashaka umugabo wawe bakubwire ko yagukundiye iki kuko ibyo wamukundiye birahari wari ubonye ko yujuje ibyo washakaga wowe none mu byakubwiraga sheri wa mukobwa we kanyana nubwo ibona gutya gukunda ariko cyane cyane nitsa kuri ibi ngibi icyo kibazo ntabwo nagisubiza ntabwo nagisubiza kuko urumva niwe wakabaye agisubiza urumva se kujya kuvuga ibyo undi muntu yakubwiye iyo umukobwa uri kumubwira amatwi ntabwo aba afunze byanze bikunze avuga ati ngiye mukundira imico ntabwo akunda imico cyane mukundira inseko ntabwo uzi ikintu yajyaga kubwira cyatumye cyamukuruye kuko Antoine Rutayisire ubundi twaraganira tubwira ngo nta ngo nujya ngo kuroba ifi gagira kana yinagira gatuma nyine ayikurura ikintu rero cyamukururaga kuri we ni ikihe mu byakubwiye ntabwo mbizi ni ibintu byinshi erega buriya kereka ari umuntu wenda w'umwana wenda nka copinage mugiyemo ariko umuntu mukuru niwe wakubwiye ngo tubane nubwo waba wasekaga neza warebaga neza wa uteye neza n'ibindi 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 ibyo ngibyo arabireba kumva arishimye ariko ntabwo ari cyo akurebamo ngo akugire umugore cyangwa se ngo akugire umugabo ubwo nyine waba ntabwo waba uri guhusha intego y'urugo waba uri guhusha icyo wakabaye ureba cy'ingenzi n'utwo tuntu nyine duto dutaratureba akatubona yewe atanakurebye inyuma ngo akwishimire nawe yaba yihemukiye kuko ntabwo wabana n'umuntu ubona ibintu byose ari bibi inyuma byaba ari bibi ariko utuntu nyine yagiye abona ni utuntu turi aho ngaho nawe ushobora no kureba ukabona akavuga wenda urabona ko hari akantu keza namubonyeho aho kantu usanga ari na rusange n'abandi bose bakabona nawe rero turahari ariko niyo nabikubwira ntacyo byaba bimaze kuko icy'ingenzi cyatumye wenda avuga ati reka tubane ushobora gusanga nta n'ikivuze neza kandi buri wese ikibazo rero njya nibaza cya buri munsi iyo umuntu asengeye umugabo mwiza cyangwa se umugore mwiza bagomba kubana ko ari umugabo ubuzanywe n'imana uwo mugabo n'umugore ntibajya bashwana barashwana kuki umugabo uhawe n'imana cyangwa waha umugore uhawe n'imana mushwana gushwana se hari icyo bitwaye gushwana ntacyo bitwaye kandi barabashwana bakarwana oya gushwana ntacyo bitwaye ni ukuvuga ngo gushwana hagita mu ino minsi ndi gusoma namaze kubona ko handitsemo nari nsanzwe mbizi ariko by'uburi undi muntu yabivuze ku
wakwita wumva kutibeshyaga gushwana ni ibintu bigize abantu nyine turi abantu hari ibintu tudahuza hajye tutabona kimwe ushaka kubona wenda izuba ririmo kuvukumba werera kubangamiye cyane undakumva yarishakaga cyane cyo giye nge nawe nshaka izuba nge ndarishaka mugatangira kuvugana nabi kuko mutari kumvikana ku kintu ikibazo rero gikomeye ahubwo nuko n'abantu batabasha kumanaginga gukontrola kugushwana ayo makimbirane yabo ayo makimbirane bagize ntibabashe kuyamanaginga kugeza ubwo barwana kugeza ubwo bangana batandukana nicyo kibazo naho gushwana byo nuko turi abantu birasanzwe ntabwo tubona ibintu kimwe rero nyine ariko ntabwo bivuze ko atabara umugabo wawe Imana yaguhaye numva nyine umugabo Imana yaguhaye ari arikirane kubite ubwo mudashwana mutagira ibintu mudahurizaho ntimwamutekereza cyangwa se umwe yaba ari umwe yaba adakoresha ubwonko bwe ngo nayo ngatekereza ibyo kuko n'ikimenyimenyi uzare nk'iyo ugiye muri resitora uri kumwe n'umuntu mwese mushonje umwese amazi ndagasaba fanta none se umuntu akunywesheje oya ntabwo ari ubushobozi none se fanta n'amazi bitandukaniye he urumva rero ushobora gusanga umuntu ayo kubwira ngo nguva nyagasani urumva n'ibiryo usanga turya ibitandukanye n'uwaguha amafaranga angana n'ayo mugenzi wawe wakora ibitandukanye n'ibye urumva mbese ibyo dukora byose bitandukanye n'ibyo bagenzi bacu rero ibyo bituma umuntu avuga ati warese tugakora iki ngiki undi akaba oya reka dukore iki ngiki amakimbirane abatangiye rero igikurikiraho ni ukubera turakontorora aya makimbirane gute tubikemure gutya reka nkorohere nyorohera reka tubigere gutya twese tubikorere hamwe ibintu nk'ibyo ngibyo ariko mu by'ukuri kuba mutakumvikana ku kintu ntacyo bitwaye hari abantu bumva ko bazashaka umugabo n'umugore kuko bazubaka ingo kuko bafite amafaranga menshi bati noneho amafaranga amaze kugira aragwiri washaka mwakigendeyeho nacyo mujya kuvuga ngo tubane he ntabwo twari dufite amafaranga twakwitangaragwiriye ariko hari amafaranga uba ukeneye kugira ngo wubake ni nka miliyoni zingahe nibura umusore yakabaye ahagurikiraho ntabwo nazimenya biterwa n'ubuzima bwawe uteganya tuvuge ngo umusore utaba mu mujyi rwagati ntabwo twamubarira amafaranga ni ukuvuga ngo wowe uratekereza ukavuga uti harya turifuza kuzabaho gute iyo muri fiyansaye iyo muteganya ko mwaramaze kwemeranywa ko muzabana rwose muri kuvuga muti reka noneho dutekereze igihe twabanira twiyemeje ko tuzabana nk'umugore n'umugabo tuzabaho ubuhe buzima mugatanya mukaba planinga tuzabahana aha i Kigali cyangwa se ahandi hantu tuzaba mu nzu imeze gute mukayivuga bitewe nyine namwe uko mushaka kugaragara uko mushaka kunezerwa ibyo mushaka kuyikoreramo business zanyu ibintu nk'ibyo byose hanyuma rero mukavuga muti iyo nzu se izaba ari iyangaye mukagereranya kuko ntabwo murayibona kandi ntayo mufite wenda murashaka gukodesha n'urugero cyangwa se murashaka kuzamwara yubatse ibyo bise mukabipulaninga tuzabyara abana bangahe ese turumva abana bacu baziga mu mashuri wenda ari ku ruhe rwego kuko hari amashuri wenda ari ku rwego rwo hejuru wenda yishyura nka miliyoni wenda ku gihembwe n'urugero hari n'ayandi wenda yishyura nk'ibihumbi 200 kumanura n'urugero bitewe n'ikiciro umuntu arimo biterwa no iyo utarabyara ntabwo ubara ku bushobozi ahubwo ureba ibyo wifuza kugira ngo utangire unabikorere hanyuma rero byose mukabipulaninga mugahita mubona ishusho y'urugo rwanyu ese ubundi uzajya ukora iki wenda nzahita njya kwiga masters cyangwa se segonderi cyangwa se imyuga cyangwa nyine mukabivugana wowe uzahita ukora iki wasanga wenda usanzwe ufite akazi cyangwa se mwese muragafite ngewe nzahita nkora business nawe uzakora business igishoro se kingana gute miliyoni icumi miliyoni icumi nyine gutyo mugakora ishusho y'urugo icyo gihe noneho mpita muvuga muti rero tuzakora ubukwe iki gihe igihe rero muzakorera ubukwe muba mwamaze kubona ko aya mafaranga azabafasha kugera kuri bya bintu mwifuza mu rugo rwanyu ni ukuvuga ngo uyu muntu agiye gukora ubukwe ntabwo ari ugukora ubukwe nk'ibirori ahubwo ubukwe ubukora amaze gutegura urugo hanyuma rero amafaranga rero yakuba ku rugo ajyana n'ibyo wowe wifuza kurwubakisha rero ntabwo nakubwira ngo nayangaye si ukuri iki gihe nta muntu watereta umukobwa nta mafaranga afite ngo babane angahe angahe nimujye muvuga amafaranga mujye mubaranga angahe ntayo gute uvuga ati imana iza nk'uko wagiye gusenga uvuga ati imana uzamugura umugabo nk'uyu ukajya uvuga ati imana izatubeshaho ku bw'ubushake bwayo ese urabizi ko ubuzima tubayemo dukoresha amafaranga ku kantu kose ndetse amafaranga arusha imana imbaraga oya amafaranga ntabwo arusha imana imbaraga ntabwo turagereranya amafaranga n'imana si byo kandi kuko ibyo dufite byose shiri wanjye rero ndagukunda cyane nuko ngukunda imana izishakira ukuntu yatubeshaho umva rero ndagukubaza ngo amafaranga angahe ni ukugira ngo mbanze nkubwire ko umuntu wese ushaka kubaka akeneye amafaranga ariko ntabwo tuzi umubare ntabwo dushobora kubona amafaranga ahari
Nese rwashoboka gute? Inzu n'ubutayubakisha amafaranga urayikodesha amafaranga. Ibyo kurya urabigura. Ibyo wambaye urabigura. Amani turi gukoresha wayaguze. Transport kuvana kujyana hariya n'amafaranga. Ahubwo wowe buzimushaka kubamo amafaranga akenewe urayabona, urayafite. Cyangwa urabona no money no love. Cyangwa se uri kubona uburyo uzayabona. Nukuvuga ngo ushobora kuba udafite amafaranga none aha wenda ibihumbi 50 wenda ukenera buri munsi cyangwa se buri byumweru 2 n'urugero ariko uziko neza hari ukuntu wakoze imibare uri kubitekerezaho neza nyuma y'ukwezi bizaba biri gukunda ukurikije ko wanditse mu mushinga wawe cyangwa se uri kubitekereza ibyo birashoboka ariko kumbwira ngo nta mafaranga gukuteka nushyiraho umubare ariko amafaranga yo tutayafite turapfuye kuko n'umuntu icyo kintu uri kuvuga ngo Imana ngo izaguha ngo izabiguha n'ubundi byo dufite byose n'Imana ibiguha yaba byinshi yaba icyo n'Imana ibiduha yewe rwose ushobora no kuba utayafite tuyatwumva ngo hari umuntu wakoze ubukwe adafite amafaranga amafaranga ntiyari afite mu ntoki ze ariko niyo yakoresheje bari abantu bayamuhaye nyine n'amafaranga bamuhaye ubukwe bwakozwe n'amafaranga ntabwo ari ukuvuga ngo ngiye unakoze ubukwe nta mafaranga bagushuke nawe ugende ubukwe nta mafaranga ziriya fanta tuzazigura iki na mudekorateri uzamwishyura ni fanta cyangwa ni ibirori n'amateka uzaje wanjye gusezerana n'amaguru utaye mu nzu utakodeshe utanubatse muteka iki mutekere muki mucane iki ubese ko umuntu yafi w'umurenge cyere wabatuye hafi y'umurenge ntimwamanuka buke buke mwagenda mu kane bakabasezera birashoboka rwose sibyo bizamukira sibyo ariko hari ibyangombwa utanga mu murenge ugiye gusezerana cyangombwa cyo kuri umusiribateri cyangwa cy'amavuko nibindi hari amafaranga wishyura makeye makeya pe ariko ni amafaranga niste afite nyine biragenda gute barakugirira mu wese ntago bakugirira mu hanyuma ikindi nimugera mu rugo murateka muki murarya iki muraba bamwiyiriza abati Imana za providing Imana za dufasha ibiduye hazaza umuntu wo ku ruhande avuga ati abage ntago baburara aguhe ibyo bintu uri kubwira abakobwa ngo nibagashake ngo batarebye ku mafaranga kinumva ari cyo uri kuvuga banze utega amatwi ndashaka kunyirukaza bataza kubyumva nabi sibyo ubwire ko nubwo wasezerana nta mafaranga menshi byagutwaye ariko hari make azaba yakoreshejwe nubwo atavuye mu mufuka kuko wenda wataruye afite ariko hari umuvandimwe uzaba yaguhaye cyangwa se inshuti yawe cyangwa se undi muntu wayatanze ni ukuvuga ngo tubayeho dukoresha amafaranga ibyiza rero ntabwo twabwira umukobwa nk'icyo warumbajije ngo ndikubwira kuvuga ngo banze barebe ku mafaranga nubwo basanzwe banayarebaho ese we ubundi we mbere y'uko areba ku mafaranga ubundi wasanzwe abaye hate abeshejweho n'iki abeshejweho n'Imana gusimana mwebwe namwe nimugakabye Imana yaduhaye ubushobozi bwo kubona amafaranga ahubwo twese ntabwo tuyabonera rimwe nta nubwo tuyabona angana ariko turayakoresha buri gihe nubwo ntakoresha yanjye wenda ndakoresha y'ababyeyi banjye bandera cyangwa se y'undi muntu tubana ariko ibyo byose ndikuyakoresha noneho niba mugiye kubana mutekereze ngo tuzabeshwaho n'iki ari amafaranga y'umugore cyangwa se umukobwa wenda gushaka cyangwa se hagati y'umukobwa n'umuhungu ninde bakaba bafite amafaranga kugira ngo urugo ni abantu bakora urugo bombi cyangwa uwo ari we wese ko akenshi abakobwa mukunda kumva ko umugabo ari we uzaba uyafite kugira ngo ukunda umusore umusore ufite amafaranga ufite inzu ufite kuki batabanga umukobwa ufite iki kintu kijyanye n'umuco kijyanye n'umuco cyane ndetse na muri siyansi hari ukuntu byenda kuzamo n'abakristo hari ukuntu babitekereza ni ukuvuga ngo ubundi urabizi ko no mu gihugu cyacu ahanini nibyo reka rero tuvugira turazi ko iyo umuntu abyaye izina ry'umuryango ntirituruka ku mugabo ariko si ko mu Butaliyani bimeze ndi kuvuga mu Rwanda nanjye nuko navuze katire yo mu Rwanda kandi nanjye ntabwo uri kumbaza ibyo mu Butaliyani uri kumbaza ibyo mu Rwanda ariko washaka umutaliyani oya nyine reka mbanze nkubwira ibyo ngibyo sibyo noneho usanga umugabo hari ukuntu mu muco yahoze ari umutwe w'urugo ariko no muri bibiliya umugabo ni umutwe w'urugo noneho ukumva ko niba umutwe w'urugo inshingano bawuhaye no gutunga umuryango guhahira urugo kurinda urugo mbese kwita ku muryango noneho umugore mu muco muri bibiliya bigaragara ko umugore we ashinzwe noneho kwita ku bindi bintu amanaginga amafaranga umugabo yazanye arera abo bana yite kuri ayo masuku yo mu rugo utundi duto duto nyine ariko ibinini binini umugabo ari we ubushinzwe kubikora ese kuki mu muco uyu munsi rero kuki mu Rwanda iyo tugeze mu muco iyo tugeze mu buyobozi avuga ati umugore agira ijambo twagera muri serivisi runaka umugore agira ijambo
kuko tugeze mu byo kubana umugabo wongera gatasubiranisha reka mpite nkubwira ko nagiye kuvuga uyu munsi isi yose iri kwimakaza ireme ry'uburenganire yo haje ireme ry'uburi yo bavuze ireme ry'uburenganire baba ko umugore n'umugabo bafite uburenganzira bungana ni uburenganzira bungana niba ari ukurya nayo wemererwa kurya niba ari ugutembera nayo wemererwa gutembera niba ari kubwirwa neza nawe ubyemererwa niba ari kuyobora nawe ubyemererwa nyine bakabona ko umugore n'umugabo bose niba rwose bashoboye buri wese nemererwa ubwo burenganzira biyo kuvuga ngo ngubwo hano ngo ari kuyobora ngubwo nibaza n'umugabo ngubwo ari gukora amasuku ngo nibaza n'umugore oya ubu ngubu n'umugabo yakora isuku umugore akaba yayobora nyine uburenganzira bwaraje ntabwo tugenda kuri icyo kintu nituza mu rugo rero umugore niba afite amafaranga nta kibazo bose bayafite nta kibazo kuko bagiye kubaka urugo ubu ngubu no murenge abasezerana ntibakibabwira ngo ni umutware ngo uyu ni umufasha oya ni umugore n'umugabo bagiye kubana bose bafite uburenganzira bumwe rero kuba umugore yakora akabona amafaranga yaza agatunga urugo ese mu rugo ari kugira ngo umugabo agire akazi no kugira ngo umugabo umwe muri bo ari umugabo wakagira cyangwa se umugore wakagira undi akaba yicaye ninde wakabaye ninde wahitamo ko agira akazi mu rugo uwo nahitamo ni ubishoboye reka mbisobanure ni ukuvuga ngo twareba tubaye ari nk'umugore n'umugabo ndi kumwe nabo ndi kuganiriza nabaza nese ukurikije wenda akazi ufite ukabona wenda imvune ukabona umusaruro uvamo ukabona ibi n'ibi bisabwa hanyuma tukabigereranya no kuba uri mu rugo uri kwita kuri ibyo mu rugo byahindi byose wenda umuntu ubafasha mu rugo cyangwa se imirimo yo mu rugo abana kwita kubajyana ku ishuri n'utundi twose n'isuku murabona ari ndushoboye ibikurusha uyu icyo gihe hahitamo ushoboye ibikurusha uyu none se umugore tuvuge niba ahembwa ibihumbi wenda 500 umugabo akaba ahembwa 200,000 kandi tukaba dushaka umuntu uraza kuguma mu rugo n'undi uraza kujya ku kazi tubwire umugabo ajya gukorera 200 umugore aza yicaye mu rugo agomba kwinjiza 500 iyo mibare yaba ari mike keretse wenda dusanze ibiri mu rugo nabyo biraza gusaba amafaranga menshi yo kubyitaho kandi umugabo nasigara mu rugo atari bubishobore tukavuga tutereka twemere twinjize 200 ariko umugore nasigara mu rugo byibura araza gukavarenga bya bindi nyine ni ukuvuga ngo turareba ushoboye ibingibi abari byo akora n'ushoboye biriya abari byo akora ariko nzi neza ko ubimbajije kugira ngo umbwire ngo dukurikije ibiriho dukurikije iki dukurikije ibiriho umugabo kuba adakora ni ikibazo gikomeye umugore anamusuzugura dukurikije ibihari ubu ngubu ariko iby'ubwenge nibyo mbanje kuvuga rero kuko abagore ntabwo birazamo neza ko umugore yatunga umuryango ngo yinjize amafaranga atunge urugo nk'uko umugabo yinjiza akabikora n'umutima ukomeze utuze n'umutima ukomeze utuze yumve yishimire ko yabishoboye atirase ku mugabo kandi n'umugabo atagize ipfunwe kuko hari n'umugore witwara neza yabigenje neza nta kibazo atirase yatunganyije byose ariko umugabo akagira ipfunwe akumva atsikamiwe n'ukuntu adafite akazi ahubwo umugore ufite akazi rero ni ibibazo by'imitekerereze bwa buringane ntabwo buratugeramo neza kwinjire mu rushako rwawe tunasoze tugiye ku musozi butwangize ku musozi baki ucyumva uzashaka bacyangwa se bakubwira ngo umuntu agira urugo arashaka akaba umugore mu rugo akamara umwaka 2-3-5 uko wabyumvaga niko waje kubibona cyangwa haba harimo challenges niba zarabayemo n'izi nge na mu rugo rwanjye by'umwihariko nta kintu kidasanzwe nabonye nta kintu natekerezaga ngo mbe narabonye igitandukanye nacyo ahubwo aho ntangiye kwinjirira mu bibazo by'imiryango ko twabyinjemo muri covid mu kwa kane kiriya gihe nyine cya lockdown ya mbere ni ukuvuga ngo ntangiye kubyinjiramo ahubwo nagiye mbona ibibazo biri mu muryango mu buryo bwagutse atari ukuvuga mu muryango wanjye ahubwo ari umuryango mu buryo bwagutse hari ibyo nagiye mbonamo naje gusanga mu muryango harimo ihohoterwa rikomeye cyane kandi abantu batavuga naje gusanga tujye twibeshya ko umuntu umaze imyaka myinshi mu rugo kabisa urugaruzi yanakugira inama wapi tujyibeshyaho cyane n'umuntu umara imyaka 20 ameze nk'utarana rwinjiramo nta makuru afite nta kintu yakumarira cyangwa se ibyo yakubwira ari umubabaro gusa ari ubwihebe ugiye gushaka mu biki wowe wabiretse ukaba wirira mani wabe nyine ugasanga n'ubwo yatinzemo ariko experience y'urugo mu by'ukuri afite ntabwo akwiye kuba yayishayaringa abantu ikindi naje gusanga abagore mu miryango nta jambo bagira
ubwo ntabwo ari bose kuko ntabwo nageze mu miryango yose ariko muri rusange abagore benshi nta jambo bafite mu miryango yabo abagabo babaye abatware ku rwego rwo hejuru ku buryo ubwo nimvuga umutware wumve ko ni ikintu kiri negative ni ikintu aratsikamira umugore hamwe umugabo mu rugo haba ari urugero rumwe nk'iyo mu rugo hari imodoka imwe shayiba ari umugabo iba ari umugabo ku buryo isi giparitse ukajya ku kazi uteze moto cyangwa ugiye n'amaguru cyangwa uteze bisi uyizi uyizi ariko yitwa iyo umugabo umugabo ari bujye umuhanga bujya rwamagana ubwo imodoka ni iy'umugabo ibintu birakomeye mu muryango wese niba ari we niba ari we wayiguze wese bawumva ari iy'umugore niwe wayiguze mutese kandi mubana wajya wumva ari iy'umugore bati imodoka ni iy'umugore oya umugore ayitwaye tuvuge niba umugore agiye ku kazi ntabwo yakaba yasiga imodoka iparitse aho kandi umugabo nta kazi yagiyeho nta kazi yagiyeho ahubwo se niba yanakagiyeho yagutwaye nawe niba inzira ari imwe ariko ndakubwiza ukuri ko imodoka ni iy'umugabo ntabwo ari hose ariko henshi henshi mu miryango imodoka ihari ni iy'umugabo niwe uzi ibyayo niwe ugize gute nubwo waba uzi gutwara kujya kwitwara ni ukumwinginga none se wanteje imodoka akoye kuki se itamera nk'uko mu rugo hari televiziyo mwese mukaba mwayicana kuki itameze nk'igikombe munyweramo amazi mwese kuki itameze nk'uburiri mwese muhuriyeho wavuga ngo yarayiguze yaguze mu byo akuye abenshi kandi baba banasezeranye ivangamutungo mwese mwavanze icyo ko n'ubundi cyitwe iye nawe kandi mu mutima warabizi ko ari imodoka yanjye ikirahure cyamene kandi ndamenye ikirahure cy'imodoka yanjye kandi nyine harimo ibintu bitari byiza nibyo rero nagiye mbona mu rugo mbere yuko nshaka nabwo nabyibandaga iby'urugo nakunze kubyiyenteresaho nkakora ubushakashatsi ngasoma nkagira gute nta bintu byinshi byantunguye ariko mu yindi miryango ku ruhande bitewe n'ibibazo ngenda mpura nabyo harimo ibibazo byinshi ariko biterwa nyine n'ubushobozi ibyo wahuye nabyo ku giti cyapa nakuvuga ngo imiryango muri rusange ndavuga ati hari ibi ngibi nagiye mpangana n'ibi ngibi n'uri nawe niba uri guhangana n'ibi ngibi menya ko ibi bibaho sha nta kintu niba ukibivuga ntari guhita nibuka ikintu wenda numva nashyaringa abantu nta kintu kidasanzwe numva kabisa cyanzengereje nabwira abantu ngo uzamenye ibi n'ibi ni ibintu bya buri munsi ngerega nta n'impinduka nabonye nyinshi ko nashatse nari maze imyaka igera muri itatu nibana muri ghetto rero ubuzima nabagamo bwo kubyuka ukamenya ko nta muntu uri bugukorera ikintu njye wikoraga byose nta muntu uri bugukorera ikintu byose uri bubyimenyere amafaranga ukorera urabyuka ujya ku kazi ubwo niba nyine wasi nta kintu kiri mu rugo ntakiri buhasange niba utakoze isuku urasanga nyine ntayihari niba ibyo uhasize ujagaraje urasanga ariko bimeze niba amafaranga wakoresheje nawe akagushira ubwo nyine yagushiranye karakubaho ni ukuvuga ngo ubwo buzima nibwo no mu rugo buhari ikiyongereyeho ni uko mbana n'undi muntu nize akantu kangoye mba muri ghetto ntabwo nakundaga kuryama nashobora kurara nicaye nkagera nka saa munani nkaryama saa munani cyangwa se ibintu bitandukanye nkunda kwandika oya atari n'amafilime n'ibindi bintu byose nkunda kwandika n'ibitabo n'iki n'iki noneho tugiye tukibana atangira kuryama ntabishaka kuko nyine ugomba kuryama mbese waba washatse umugabo amasaha yo kuryama akagera ukarara wicaye kandi nkaryama ntabishaka inshingano zigakorwa ryari nkaryama oya niyo wamara no gukora izo nshingano n'ubu ntabwo wabyuka rega ntabwo bikunda ni ukuvuga ngo hari iyo umaze gushaka hari ibintu bimwe na bimwe wisakirifiya ugashyira ku ruhande ukitangira mugenzi wawe nawe kandi aba hari ibyo yisakirifiye kugira ngo akwitangire rero nkabona ntabwo ndibuze gukomeza za gahunda zanjye zo kutaryama ugasanga no ku manywa mu mwanya wenda nari kuba hari ukuntu umuntu aguma mu buriri agakora ibintu bye yicaye mu buriri ufite kamashini aho ngaho ukagera nka saa sita ukajya guteka wumva wendaga guhera umwuka ibyo ntabwo wabikora uri kumwe n'umugabo urumva uba ugomba nyine umuryango uba watangiye urugo nyine rugomba kubonekamo ibyo kunywa ibyo kurya isuku n'iki n'iki ugatangira gukora ibintu nyine bihabanye n'ibyo wari umenyereye gukora kandi ibyo wakoraga n'ibyo wumvaga biragufasha kugera kuri za nzozi zawe vuba vuba ariko iyo hajemo umuryango ni ibindi rero abajene nkaba nkunda kubabwira ngo rota utarashaka kurota za nzozi zawe byo ushaka kuzageraho undi ushaka kuba we ushaka kuzaba umucuruzi ukomeye ushaka kuzaba umuhanzi ukomeye ushaka kuzaba minisitiri ushaka kuzaba bya bintu byose ushaka kuzakora
bitangire utarashaka ugira aho ubigeza ntago wategereza ngo uzabigereho mbere yo gushaka kuko hari ibintu wenda uzageraho wenda unashaje ariko basi bitangire ushake uri mu nzira uri kubikora ku buryo ukomerezaho nutegereza ngo ngiye ngo nzatangira kurota ngo nabanye n'umugabo kandi abakobwa benshi barabikora ngo nzarota ngo umugabo wanjye cyangwa se nyine ukavuga ngo ngiye ngo nzatangira gutekereza ibintu ngo by'icyo nzakora n'icyo nabanye n'umugabo ngo nabanye n'umugore bizagucanga ntabwo ari byo hariya urugo ubugiye gukomeza ubuzima ntabwo ubugiye gutangira ngo utangire no kwishakisha tangira wishakishe ugira adresse yawe wenda umenye ko niba ushaka kuzaba ministiri basi ukore cyane wenda ube mudugudu n'urugero mbese inzira wumva uzacamo uyitangire niba ushaka kuzaba umucuruzi tangira ucuruze basi bikeya biziyongere mubana ariko yo kuvuga ngo azaguha igishoro ngo mutangire tangira mbere ugende ukomerezaho yewe n'abandi bahura n'ihohoterwa ryo mu rugendo umugabo akakubuza gukora hari n'abagabo rero babuzwa gukora bitewe n'ukuntu basanze umugore wenda hari icyo yari yaragezeho kinini akavuga ati ujya guta umwanya mu kazi nk'aka wenda afata nk'agaciriritse ni uko tuba turi kuvuga abagore ko n'abagabo birahari iyo watangiye gukora ibintu nta muntu uguhagarika iyo watangiye gukora ibintu nta muntu ukubuza gukomeza ibyo wakoraga kandi ababigusanzemo niwo mwirundo niyo identity uba ufite ni ukuvuga ngo bamenye ko Sharomi ari umunyamakuru umuntu akuvana mu munyamakuru ubwo azaba ashaka kukubakira wenda igitangazamakuru kinini cyane mbese agufashe kwaguka ariko ntabwo azakubwira ngo ibyo ngo bireke nguze wenda ngo mujye gucuruza wenda imbuto n'urugero uzamubwira uti natangiye umwuga wanjye unyinjiriza amafaranga na gutya icyo nakora ni ugukora cyane kugira ngo waguke icyo gihe uba ufite ijambo nicyo nabwira nyine abantu wenda batarashaka urubyiruko cyangwa se nk'uko abaye umusore bakunda kuvuga ngo ladies and gentlemen bagabo nange bagore inama nk'iyi ngiyi rota hakiri kare witegereza ko numara kwinjira mu rugo rwawe aribwo uzaba utangiye kumva wagera ku nzu uzatangiza gutekereza inzozi uzageraho oya kuko nange ni ikintu kinini cyane reka nongereho akantu gatoya iyo ukiri singo utarashaka ubu uri gukora ku nzozi zawe nkawe wowe mu mazina yawe ngende uyu kwidefinisa kabisa noneho iyo washatse uba utangiye kubaka inzozi z'umuryango ni ukuvuga rero kubaka inzozi z'umuryango n'umugabo areberera iz'umwana nawe hari n'igihe umwana aba ataranaboneka cyangwa se ntazanaboneke ariko uko byagenda kose muba mwabanye muba muri gutekereza nk'urugo rero ibyiza ni ukuba waramaze kwitekerera inzozi zawe ukanajya mu nzira ugatangira ukazikoraho noneho mwashakana ukajya ufata n'umwanya wari ufite muri ya masaha yose ufite ugakora no kuz'umuryango nawe agafata amasaha afite agakora no kuz'umuryango nyine mukagendana ariko nawe utari umuntu wagiye ngo uhere mu rugo gutya gusa ngo uburiremo abakobwa benshi araho ngaho ategereje umugabo cyangwa se umusore uri bumwohereze you have received udufaranga ni iki akora inzara akora umusatsi akora buri kimwe nyine b'umukobwa ushamadura yego yego utuma abahungu barira ngo baramubonye aratambutse bakurura ku gihe cyo gushaka nicyo tijara kamenyero yo zavuga ngo ugashaka ivangamutungo kuko uzi ko umugabo uri kugutera cyangwa umusore uri kugutera ari umusore ufite akantu hari icyo kivugaho icyo ibyo rero nanone hari ukuntu ntacyo rwose reka niyiteho nzasezerana ivangamutungo mpite njyana uriya mutungo w'uriya mugabo reka mbivuge mu buryo bubiri gutekereza ntabwo ndi bujye guhakanya ibyo uriya mubyeyi yavuze ko ntabwo ari byiza ko abantu bagera kuko ntekereza ko ubu kontesite yavugiragamo atari ngiye kuvugiramo ariko tugomba kumenya ko hari ubwoko butandukanye bw'imitungo byinshi bakora ntafite amafaranga kuko igihe ntabwo kiragira ngo nyabone cyangwa se ntabwo nahiriwe ngo nyabonere igihe runaka aho butekerereza nubwo ngize imyaka 28 ntayagira ntibivuze ko nta kindi kintu mfite ntunze kuba umuntu yakoresheje inzara zikagera hariya ngewe nta nizo mfite ntaba agifashe isuka n'abagize gute ariko hari indi mitungo tugira ntabwo umutungo ari amafaranga hari ubumenyi dufite mu mutwe si byo hari ubuzima buzira umuze dufite hari ubutaka buri hariya wenda ushaka kuba utanafite wenda pasinari ariko wenda mu muryango we hari ukuntu mufite ibintu byinshi kandi wenda urabizi neza ko bazaguhaho akantu runaka si byo hari amashuri twize ibyo ni ibintu bitaguha amafaranga none ngo tuyabone ariko nyuma y'ukwezi nyuma y'umwaka bizakunda mbese urambwira ko umuntu wize akaba afite nka masitazi cyangwa se segonderi cyangwa se yarize umwuga afite agasetifika hariya urambwira ngo nubwo adafite amafaranga none ari ikiro cy'ijana tumusuzugure tuvuge ngo ntabwo muri buvange none se niba ngo ko muvanga ejo bundi agatera imbere uzagaruka ngo tuvange
kubudafite amafaranga nonaha kubudafite imodoka kubudafite business ishaine ngahariye ntivuze ko nta kintu ufite ahubwo ikibazo uwo muntu koko nta kintu afite murebe neza nta kintu afite nyine afite inzara zonyine afite makiyaje yonyine afite imisatsi yonyine nyine mu mutwe we nta gatekerezo kazima kakwinjiza amafaranga na nyuma ya nonaha afite rero nujya gushaka nk'umugore ushaka gusanga ukunze nta amafaranga afite nago byaguca intege ahubwo wamurebamo afite ubushobozi bwo gukorera amafaranga ese wamuha amahirwe hari abantu babuze amahirwe wamuha amahirwe yakorera abananga ese uriya muntu ufite amafaranga nahanga n'umuntu ufite amafaranga aba mpiriwe ntabwo bivuze guhirwa uyu muntu afite amafaranga urabizi neza karamutse hagize ikibaho amafaranga agashira afite ubushobozi bwo gukorera yandi cyangwa ni ibintu yasanze baba baramuhaye ikintu cy'igishoro hari aba miliyoni eshanu itatangira birazamuka birabuminga sibyo ariko uramutse ugize ibyago ukajya ku rwego rw'uriya muntu udafite amafaranga ariho wasanga utabona n'ikiri cy'ijana kubera iki nta skills ufite zakwinjiza amafaranga nta mwuga uzi gukora nta n'ibitekerezo ku buryo umuntu aguye n'amafaranga wenda wavuga uti reka nkore kino gitekerezo ngishyire mu bikorwa n'amafaranga ntabyo ufite ariko kuri muri rya duka turagutinya ngo ufite amafaranga ibyo ntibizagukanga ndetse nuzana akangwa n'uriya mukobwa kuko afite umuryango ukomeye aturukamo nimujya kubaka azaba wusize yaje ashaka umusapotinga cyangwa ntibamusapotinge kandi nta nubwo bazaba batunguza aba wamujyanye cyangwa se yakujyanye rero nimugatinde ku mafaranga cyane ahubwo mujye mureba mu muntu ubushobozi afite bwo kwinjiza amafaranga kuko ushaka kuba wowe ufite uburyo wamuha wamutereka ahantu agakoresha za potential zose afite na bwa bwiza buracuruza sibyo kandi bugacuruza neza atari ukuvuga ngo akoze ibikorwa bibi mbese wajyana kuri reception y'umuntu usa neza ukavuga ngo urahombye kuko ukeneye umuntu usa neza ubasha kwakira abantu neza hari umuntu uryana umuntu kuri reception kuko asa neza ariko nta skills zo kwakira abantu neza afite wamwigisha sibyo ariko nzi ko ari akantu k'ibanze kubasa neza wenda wasanga afite n'ibindi bintu byinshi azi kuvuga azi kubana neza twakira abantu azi kwandika azi kugira gute ukamwica nyine reba muri we nta kintu kimurimo nta mpano afite nta bumenyi afite nta bushake afite bwazana amafaranga icyo kintu gikomeye kurusha amafaranga umunsi yashize rero wamujyanye afite amafaranga muzaburara ariko umuntu ufite ubushobozi bwo kwinjiza amafaranga akaba atarabona amahirwe uzamuha amahirwe urebe nibimunanira azaba yinaniwe ntabwo azinanirwa kandi afite ubushobozi hari abantu babuze amahirwe gusa hari umuntu wabuze uko yagera hariya hantu ngo akore akazi gatangaje hari umuntu wabuze iyo mikoro ngo akore wibaze uyu muntu ngo yari ari hehe hari umuntu wabuze ibihumbi bitanu ngo agende akore business yo gucuruza imbuto aranguje igihumbi cyangwa bibiri bikunde kandi we akaba afite makumyabiri utarayabyaza umusaruro nayo uri kuyajyana wenda ahandi hantu wenda twabona ari ibintu bitangaje ushobora kuyajyana muri weekend rero icyo kintu aba ari cyo tureba mu bantu imutungo usanga amafaranga ni rezilita y'ibintu byavuye mu mutwe kuko iyo ugiye ugakorera umuntu imodoka aguha amafaranga rero wabona mfite amafaranga ukagira ngo amafaranga nicyo kintu cyadanje ni buriya bumenyi bwatumye akorera imodoka agahembwa ndumva mbitekereje neza ngende ndumva nahita nsoreza aho ngaho tugaza tunigendera kuko nyuma ari igihe bavuga ngo nyuma y'umuyobozi ntawongera kuvuga ibyo bintu uvuze numvise bimeze nk'aho ari umuyobozi ariko nanone reka dusoze n'ubundi turasoje ariko nk'umuntu wavuye muri geto utarabana n'umugabo utarabana umusore ijoro rya mbere uhura ushakana n'umugabo wawe ko numva ngo rirahabura niho habutse ugati abantu baratashye inshuti zawe ziratashye ubu ni wowe n'umugabo n'umusore wa kwa kana ko utari usanzwe unabana nawe ntabwo nzira nava ngo narahabutse ariko nk'undi muntu wese ubuzima buhindukiyeho no iyo uri mukuru ntabwo uvuga ngo baratashye batashye ntuzi uko bari butahe kereka umuntu agiye atiteguye uba wariteguye uzi ukuntu bizagenda ariko egisipiriyanse ya mbere noneho nyine wa muntu ariko nta nubwo ari kuri bose ubwo ndi kwivugira hari abandi baba baramenyeranye gutekereza ukuntu mugiye kurarana kandi noneho ubaye umugore ntabwo ukiri umukobwa nawe wabaye umugabo nyine biraza kugenda gute ubuzima burakomeza gute ibintu nk'ibyo ngibyo byanteye nyine urahinduka ntabwo navuga ngo ni ubwoba bwinshi bwatuma wenda umuntu yiruka agera gute ariko hari impinduka ugera muri wo kumva ntabwo utekanye kumva nyine ntibasuka biri buze kugenda nahe amatsiko abantu bajya gusura abasore bakarara bajya gusura abahungu bakarara batabona mu gihe nyine biruka se muri izo nzira zose wowe ubona mu gihe utarigeze wirukana mu basore cyangwa mu bakobwa iyo utabirukansemo ibintu byose ntabyo ubuzi nta kintu ubuzi kuko ibyo byose icyo uri gushaka kuvuga nubwo utakivuze neza ni uguhura k'umugore n'umugabo mu buryo bw'umubiri bagakora imibonano mpuzabitsina
nicyo kintu numva n'umuntu kidasanga kuko muri kino gihe mama ahuriraga wenda ahantu mugasangira mukaganira mama ushobora no gutahana wenda kana muri cyo cyashaka kugerekeza ariko icyo ngo icyo cyitwa nyine icyo gikorwa cy'abashakanye nicyo kidasanzwe kiba kigiye kuba rero iyo mutigeze muhura mubonana mutarabana nicyo kintu cyahitereye amatsiko none ntabwo uzi ukuntu bigenda niyo abana bikoze n'ahandi niyo baragize gute ariko uwo muntu wenda mutarahuye biragenda gute se ndagaragara gute se ntambaye ese ubwo ndarara ntambaye bigenda gute se ndarara n'umuntu wenda niba namenyereye kurara wenyine se ubwo biragenda gute ibyo bintu nyine umva nyine ari ikibazo kuri wowe ibyo bintu birajenanye ariko nanone nongereho ngo nubwo mwamwara bikoraga mbere mutarabana ntabwo iyo mwamaze kubana experience ari zima wenda uzabaze n'abantu ugize amahirwe ukabona nk'umuntu ubizi neza ko yabikoze mbere yuko ashaka nanone nyuma agashaka nubwo yaba ari uwo muntu umwe ari umuntu umwe ntabwo bisa kuko birano biva mu mutwe kandi ibintu mwakoze mwahuriye muri gato wamusuye none mukaba mubikoze abantu bari bahuye ababyeyi bari bahuye mwavuye gusezana imbere y'Imana babahaye na kado babaherekeje bakabageza muri ya nzu mwateguye kwa kundi ni ukuri biba bitandukanye kuko nyine ni ibintu bituruka mu bwonko imitekerereze yego hari ikintu ngo gitanya abantu turagisohorezeho dusezere tugende ubundi uri gusoza mpaka njye mbona gusoza sinsoze kuko hari igihe mba numva njyanye amatsiko kandi ntabwo byose wabibaza bikarangira nicyo cyonyine nsohorezaho bitanya abantu ibintu byo kubaka urugo hagatera akabariro ugasanga abantu benshi avuga ati kanaka ntabwo wabikora neza kanaka cyangwa se ariko biterwa yenda nuko hari abantu umuntu baraciye bajyaga babikora ngo neza ikintu cyo kuba abantu ngo mu kabariro bashobora kubishwaniramo umuntu agatandukana n'umugabo bashakanye n'umugore bashakanye birakwiye rero iki kintu wakabaye wakimbajije cyonyine tukakigira sije ubwayo kuko ni ikintu cyagutse cyane ariko reka ngisuze mu kanya gato urambajije ngo birakwiye ese ubwo mbwiye ngo ntabwo bikwiye kandi nubwo kanaka ngatazi gukora ngo ibintu gutera akabariro neza ntabwo navuga ngo birakwiye cyangwa ntibikwiye ariko ikintu cyakubangamiye mu rugo cyose n'ubundi nubwo utarusohotsemo kiba gitangiye kugutandukanya na mugenzi wawe rero aho nk'ubu ngubu wenda ibyo byose ntabwo urashaka ni ibintu bikwiye kuganirwaho mbere yo gushaka iyo abantu batarashakana hari ibiganiro bagirana ibintu byinshi bitandukanye baganiraho icyo nacyo kirimo n'ahandi muganira se wenda hari experience ufite se ku mibonano mpuzabitsina niba warabikoze mubwire ngo yego niba utarabikoze mubwirane hanyuma rero iyo mugiye kubana wenda tuvuge niba hari ibintu expectinga ku muntu wamubwiye uti ngiye ndumva nshaka kubizajya bigenda gutya kuko mu mugiye kubana ntabwo muba muri gutinyana ndashaka kubizajya bigenda gutya ngiye hari icyo mbiziho ngiye ntabyo inzu uzanyigishe ngiye rero shaka ntabwo nabikozeho ntabwo nzi uko bigenda uzanyorohera unyigishe ngenze gakeya nyine uzanyorohera urumva kandi urabizi neza ko n'umuntu wiga kwandika iyo ataramenya gufata ikaramu umwica uko bayifata akayifata akandika akazandika n'umukono mwiza ntabwo wagiranye umuntu utarafata ikaramu na rimwe n'umuntu umaze kwiga amashuri atanu ni urugero rero iyo mwabiganiriye mukagera mu rugo ukumva ntabwo ari kubigukorera neza murabiganira mu rugo ubundi ikintu muri bimwe byubaka urugo nubwo wari uvuze icyo ngicyo kominikasiyo niyo y'ingenzi kurusha ikintu wari uvuze kuko nta kibazo na kimwe cyabaho mu muryango ngo nimukiganiraho byange ntibishoboka kereka muganiriye ukanga kwemera ibyo mugenzi wawe agusaba cyangwa se we ntabyemere rero muganira ukamubwira ati rero hari ukuntu numva bitameze neza ese nkosore hehe ubigenze gutya bihita bikemuka bishobora kubafata igihe ariko ntibyabatandukanye rero biriya bintu ni nka n'ubumenyi abantu bagira bakigana buri wese akamenya mugenzi we kuko kuba arahuye na runaka uriya runaka ntabwo ameze nkanjye rero niba warahuye na runaka nta kintu bivuze ushobora kwibwira ngo uranabizi n'abantu babikoze cyane bagiye bishya ko babizi kandi ugasanga niwe uri kubyica kubera ko uriya ntameze nk'uyu nguyu umubiri w'uriya ntumeze nk'uyu nguyu amarangamutima y'uriya ntameze nk'uyu nguyu kandi biriya bintu birasaba ibintu byinshi gutegurwa kugira ngo bize kugenda neza rero icyo umuntu ababwira ntabwo ari ugutandukana ahubwo ni ukuganira ubwire mugenzi wawe ubangamiwe aho kugira ngo umugereranye n'abandi mwahuraga kandi atari bo muri kumwe muri iyo nzu ahubwo mumuganize numva wamera gutya se ngo ufashe gute kuki se wowe ubundi utameze gutya kuki ibi ni ibintu abibona nawe akubwira ati impamvu utabibona ni uku nguku mukabikosora mwaganiriye mushobora kugira egisipiriyanse nziza kurusha ikindi gihe murakoze cyane dusoreje ahangaha ngewe nitwa Sharomi yari arimo atubwira ngo kominikasiyo niyo ya mbere kugira ngo urugo rubashe
umugabo n'umugore bumvikane kuko iyo batumvikanye urugo rurasenyuka. Icya kabiri niba uri umukobwa ushaka kuzashaka umugabo cyangwa se uri umusore ushaka umugore, menya ko inzozi zawe zigomba gutangira mbere yo kushaka. Yego. N'umuhungu kandi no. Byaba byiza ukanazigeraho hakiri kare, mujye mu rugo ukomerezaho utari ugutangira. Yego. Niyo nabundi ni nk'iryo pfundo ry'ikiganiro twagiranaga kwigisha abakiri bato benda kuzagira inshingano z'urugo, kubanza kugira ibyo bakemura hakiri kare kugira ngo bazinjire mu rugo. Hari ibyo batagiye guvangura rero bwo umugabo ngo ajye gutangurira iki ngiki intera imuntu wageze se amafaranga akabura wageze se ibyo bateganyaga ntibibe byagenda gute. Icyo tugiraga inama rero yitwa Kanyana, umujyanama w'ubuzima. Hanyuma nyine yego dusoza nkamwe mukiri batoya, ni ukuri mfite ibiganiro nakoze bigera mu ijana byafasha umuntu wese witegura kurambagiza n'uri kurambagiza, ubwo ni dating. Hanyuma nibindi wenda birenze byo byabashakanye, ariko ndabinginze mujye kuri Family Pillars mu birebe. Eh biranahari? Birahari byinshi kuri Family Pillars biteguye neza. Yego ni cyane. Eh Family yivuga biteguye neza. Nawe nubirebe uzongera umpamagare. Family Pillars. Turayipinga. Mu birebe ndabinginze birabafasha, na muntu umwe nabakira kiganiro ngo yo kunyandikira. Ndabinginze mu birebe kandi bizabafasha, muzanashaka neza. Ubundi wowe uzashaka neza ubwo tuvuganye utarashaka. Hari n'umuntu gushaka neza ntabwo nabibura ngewe. Ufite amahirwe menshi kuba twahuye. Ugomba gushaka neza byanze bikunze. Kuko ngewe n'ubundi sinzasaba kujya gusenga ngo nsengere umugabo cyangwa ngo nsengere umuntu w'umugore tuzabana. Ngiye kumutereta nkamubwira uko nshaka ko tuzabana, yabyemera tukabana, twabana ntidukundane ngo bikunde. Nzaza nkugisha inama. Gutereta ntabwo bikuraho gusenga. Ahubwo tuzakora indi ngingo ivuga ngo uzasenga Imana ikwereke kuba gusenga no gutereta umusore akora iki. Mva mbese byose abikora. Byose abikora. Nta buzima budasenga. Yego. Urakoze Kanyana. Murakoze cyane, nawe ndabashimiye. Yakoze kuza Kanyana rero, nanashimira abantu bose bari badukurikiye. Ndufashe umwanya usa nk'urambuye kugira ngo dusobanurire buri kimwe cyose, niba ari inama ukuyemo genda wubake urushinge rukomere. Kwani utanayikuyemo ntabwo waturenganya, tuzakurikira n'ubutaha. Birashoboka. Mwakoze, murabeho ibihe byiza. Bye bye. Bye bye.